อน Muntu ubonye iyi videwo, tukwatse ubufasha bukomeye. Kanda like, uhite umanuka ku iryo jambo riri hasi ryanditseho subscribe ry'umutuku cyangwa umweru. Uhite ukora no ku nzogera hirya gatoya. Murakoze. Noneho wakanze subscribe, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Mwigabire umusahani we, mwigabire umusahani, umbwire ikintu muri gushinyika. Gosha, muri gushinyika iki mwebwe? Muri gushinyika iki? Eh? Muri gushinyika iki sha? Eh? Afande, nshaka kujya kunyara. Unyara ibiki sha? Eh? Ihangane rwose njye kunyara birakaza, afande. Kagenda vuba amaso vuba vuba. Ibi kabisa urakoze. Urakoze. Wowe urajya hehe? Nanjye ndamuherekeje, afande, nanjye ndamuherekeje rwose. Ubwo n'ibihinga bitari byazana leta mbyica. Ushize kumara. Nari nkwerekeje. Abantu ubonye ibintu bose ari kudukorera mwa. Ah, afande, ntabwo ubonye imyitozo ari kudukoresha. Yewe yewe kawe. Ndi kumva rwose bimaze ngo n'ukunda hambere. Rebera nka kiriya gisaza kiri kuza hariya mu muhanda. Ikiheze. Iki ngiki iriya waze tukagitorezaho tukagenda afande kujya arabona nyine ye. Natwe twagenda None twamwemeje. Twajya aho. Twagiye. Meze bite bana ba? Bana banjye, ibiki aho ubwoko tugiye kugukubita izo wanyweye zikagufama. Njye mba ndi umusaza, ariko muzanye ibintu byo kurwana bihita bibaseriye. Njye nta mikino. Uze utangiye kubizanye intambara. Ni abana mwe. Intambara. Twavanye intama zo muri Vietnam. Intambara urabizanye. Uragukubita we. Uze imyitozo afande yadukoresheje wowe. Jesus! Ubwo wagisaza ubwo uruzi, reka nze nkwerekeje. Intambara twarwanye ngo mamuzi. Muze wambabariye. Mbwire afande wanyu Muze bakajya mbabariye. amabere ya nyina. Njye nta by'imikino njya ngira. Oh, byana. Aho urabizi. Iki gisaza tujye kugiteza afande. Kwihuta ahubwo. Kirambabaje sha. Niba igihe byagenda kuki bitari kuza ubu, biracyari he, buri mu bicyuho? Icyo nibiza ndahita mbyica n'ukuri kw'Imana. Ariko kuba wateze abantu muri mu biki? Umva, afande, tugeze hariya hepfo igisaza kiradukubita, kiragututse ngo uri imbwa, ngo uri ikigoryi, Uri ikibwegera. None kiravuze ngo mugende ngo murwane. Uyu ni kimarada. Igitiye hano kujya guruhuka. Hano bagiye kunyereka aho giherereye. Twagiye. Twagiye, afande. Dore ngiki rwose, dore ni iki. We muze, akano wumve, akano wumve. Ni ibiki bana? Kugira ngo nyihome neza, akajyana hano rwanda atajyana n'umuntu ugikiza. Bana mwe bakwiye kwigurira abagabo. Wahise ngiye kumanza haguruka vuba kugira ngo nujya wumva izina cyanjye, nujya wumva izina Tiga, uzajye wita wikanga wa gisaza gisaza. Sasa rero iyi misiyo nazanye nayo yo guhiga izi nyeshyamba ishobora kuba itangiye. Kuramo ikoti ndabura gana nuko kuramo iryo koti vuba vuba, urimo vuba vuba ikoti mumanze mu manyu. Koporo, komeza rukagiza muri gifata turakica. Sasara. Sasa rero.